umugabo ntago azankunda azanya amadora yondeke kumwakira nzamwakira ahubwo ni namunyarira neza mite mukwamana ntacyo bitwaye umugore we ni wishungura kumanga asanga nyine bimeze neza naye ndamukingura ndamugati fata karibu umugore wawe umugabo wawe turi kumwe nimba udasanzwe umuhakeya akaba yaje kundeba nkamuhakeya ntago bindeba menya kwita ku mugore ku mugabo wawe kuko ni wita nutita ku mugabo wawe umugabo akajya handi uzashiduka nyine yagiye yakuretse isezerano ntago hantu rikibazwa isezerano ni uguha umugore umugabo wawe keya yutamuhaye keya akajya handi ntago wabimurenganyiza mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo uyu mugabo bikekwa ko murenge wa Nyamirambo yafatiwe kumwe mu ndaya zigaragara muri uyu mudugudu ngo biza guteza imvururu ibyatumye n'ubuyobozi butabara bwangu kubw'amahirwe ntiyagira uhatakariza ubuzima pageze nsanga ko icyo kibazo cyabaye nsanga uyu mugore avuga ko ngo umugabo we witwa Kabanda ngo yararanye n'uri ya Benito mpasanga induru ngerageza kuzihosha nibwo uyu mudamu namubwiraga nti irekera ku ruhande kuko induru ntacyo zimaze twebwe ubuyobozi twahageze harya ushinzwe iki mu mudugudu shinzwe nange ndu umuyobozi w'isibo ariko dushinzwe gutabarana kuko dutabara hariho hose ninjiye mu nzu mu cyumba nsanga umugabo araryamye kwa Benita nganiriza umugabo arambwanyereka ibikomere ngo yakomeretse ngo uyu mudamu yamusanze mu buriri ngo aramukubita ariko uyu mudamu asobanura ko ngo atamukubise ko ngo ari iriyandara yamukubise ngo umwuko ngo bapfa amafaranga igikuru twe dushimira Imana ni uko nta ngarame zahaguye nta n'umurambo uri hano icyo nicyo dushimira Imana yo mu ijuru uyu mukobwa ushyirwa mu majwi karinda yari watwaye umugabo w'abandi nawe ntabihakana icyo ashingira havuga ko nimba umugore ngo atarazi gufata umugabo we neza ibatakabaye biryozwa ntago umugabo yansaba serivisi yo kumuha iby'abandi batamuhaye by'umugore atamuhaye ngo nanirwe kubimuha kubimuha ndabimuha nkamunyarira neza kandi akishima hano tutene mu kayi kagari kakivugize umurenge wa Nyamirambo umudugudu wa Muhoza umudugudu wa Muhoza wose kugira ngo utware uyu mugabo wari ubizi neza ko afite umugore ntago nari mbizi icyo wari uzi ni iki icyo nari nzi ni uko nzi ko ari umuyobozi turi n'inshuti ni ubwa mbere mwari muhuye murasanganywe bimeze bite turasanganywe tu nose mwaryamanaga kwishyura cyangwa yaza agataha mubana nk'umugore wa kabiri tubana nk'umugore wa kabiri nyine ni inshuti tumwe igihe cyagera cyo kwishyura inzu akamuha amafaranga nakenera kwambara nabwo akagira icyama baravuga ngo usanga uri indaya nyine ndatwika tu gute ndatwika abagabo b'abandi narabamaze bankunda kuba ko ntabwo ubibona sinabwo ubona uko nsa uyu yari nk'umugabo wa kanga gutwara kuko mana yanjye ubu se nababara ni nk'ijana ni nk'abagabo ijana sinababara ni nk'ijana ukoresha irihe banga ibanga nkoresha ni ukubanyarira kwibya ibintu bikagenda neza none uyu mugore byageze ubwo aza mu rugo iwawe abayobozi baraza itangazamakuru riraza uravuga uti mbere y'uko ngasohoka yari kubanza kukwishyura yawe mwari mwavuganye amafaranga angahe ntabwo twigeze tuvugana amafaranga ni amagambo y'abantu abandi bagabo se ubu baca angahe bagabo se ubusa utampaye nk'ibihumbi 200 urumva twakorana 200 mu gihe kingana iki mu minota wenda nka 30 yamaye nka databuja ko numva bikaze ayo mafaranga umushahara wo barawuhembwara ntabwo mbiyemeraho ni ukuri none se ubu uyu mugore kavuga ko wamutwariye umugabo ku buryo byateje iyi saga ingana gutya ubwa ubyakiriye ute cyuko mbyakire ni ibisanzwe nimba atazi guha umugore we ke umugabo we keya akaba yanze kundeba nkamuha keya ntabwo yabindenganyiriza ubu ubuyobozi wabubwira iki ku ruhande rwawe ubuyobozi ntibasanze mutari n'abandi bose nimba ndi buce no kuri televiziyo ndabizi n'abandi bose bumva yuko kwitwa inda ntago ari ukuvuga indaya ni inda y'umuntu si byo nimba nibwo banyise wenda ngo ndi indaya ntacyo ngewe ntacyo bintwaye simbibemere se kugira ngo nceho mbaye n'amakuru yose
ikintu ngira ngo nabandi bagenzi banje nabandi bumva yuko icyo gisebo ngo kwitwa indaya bumva ko ari igisebo cyadanje nibazaki nibakagikofirime cyane ni ibintu bisanzwe n'umugore w'umugabo bamwita indaya kandi atari indaya ikintu nababwira rero nuko ngiye kwitwa indaya ntacyo bintu ndumva ni ibintu bisanzwe biraho kuko n'undi wese yabikwita kandi utariyo umugore ufashwe muti umugore ni uje gakomanga ubewasi ngo umugore we ni uje ngo rakomanga asanga nyine bimeze neza naye ndamukingura ndamugati fata karibu umugore wawe umugabo wawe turi kumwe nimba udasanzwe umuhakeya akaba yaje kundeba nka muhakeya ntago bindeba menya kwita ku mugore ku mugabo wawe kuko ni wita nutita ku mugabo wawe umugabo akajya handi uzashiduka nyine yagiye yakuretse isezerano ntago hantu rikibazwa sezerano n'uguha umugore umugabo wawe keya iyo utamuhaye keya akajya handi ntago wabimurenganyiza hari raporo mumaze gukora ngo imbere y'ubuyobozi iyi raporo iteye ite raporo nyine ngo yangu nivuga yuko nyine ngo umugabo ngo namutwaye umugabo ngo mbese ngashaka ngo ko batandukana nimba bishaka bikore ariko inama nagira uriya mugore ntago ibintu nk'ibyo ngibyo ntago bibaho kuba amufashe nyine ari kumwe n'undi mugore nimba ari kabikeneye ayimuhe nimba atayumva keneye kubaka abigenze gake mujye mu musangira hari cyo bitwaye bitwaye iki bitwaye iki ikintu nabasangize abagore batazi guhabagabo babo keya bazisanga twabamaze kutwe turabamara kuko twebwe ngende umusiribateri nta mugabo ngira umugabo ntago azankunda azanye amadora yondeke kumwakira nzamwakira ahubwo ni namunyarira neza mite mukwamana ntacyo bitwaye none ese ubu wenda mwibuka kwiproteja ku buryo badashobora no kukubona agakingirizo kaba kari hafi kwa muganga si baba bashinzwe iki ubusano karahari cyane katwereke cyangwa kubera ko mwizeranye mwari byaraho gutyo oya twashize arya amazina yawe bakwita njye banyitwa Uwase Benita Uwase Benita ugereranyije umaze nko gutwara abagabo bangahe nakubwira ngo sinababara umaze gukuramo iki mu bijyanye n'uwo mwuga w'uburaya cyangwa se no gutwara abagabo b'abandi bakagwaye amafaranga byinshi cyane icyo ugezeho ni byinshi bise fite imishinga myinshi kerekanye ni ubwo nimwagaruka turagushimiye cyane warubanje kutwihisha vuga uti rekareka tuguriruka nubwo nyuma tuganirije ubundi inkomanga warufite yo kudashaka kuvugana n'itangazamakuru yari iyihe ntayo nayo nuko nyine mutari mwabinsabye turagushimiye cyane Benita sana utamuzanumire ariko nyine ntuzantware aya ntago nzagutwara ariko nawe nuza nabi nzakujyana bitwaye iki ariko bavuga ko ngo abakora uyu mwuga akenshi muba mufite imiti musiga abagabo b'abandi mugasenya ntayo ntayo ni ukubeshya ni ukubera uburyo tubahakeya twebwe tubahakeya akeba banishyuye ntabwo umuntu yaba yishyuye rero ngo nanirwe kutamuhakeya ese nk'ubwo nka keya utanga ku muntu kugira ngo yumve ko umuhaye keya ni uko aba yishyuye angahe keya umuhabwa adahabwa iwe mu rugo aba ari izihe reka nkubaze ikintu kimwe shadibu uramuzi shadibu ndamuzi buriya mu buzima mu rwanda niwe mu bebi nemera no muri karitsiye bakunda kumunyitirira rero mu buzima uko buriya hari ukuntu umugabo aza hari ikintu ushobora no kumukorera umugore wenda atamukorera atamujyaga amukorera ni nk'ikihe bwo ni byinshi twebwe tuba dufite sisiteme nyinshi muri izo sisiteme mbwiramo nk'ebyiri ntabwo nayirimena iyo ni amabanga yacu y'akazi ubwo rero abagabo barye barimenge abagore nako barye barimenge kuko twaje umugore w'uyu mugabo Kabanda avuga ko uyu mugabo yari asanzwe afite amakuru y'uko asanzwe yigira mu ndaya ngo ariko ubu ngubu ubwo akaba yamwifatiye imbonankubone nyuma y'uko yaje kwerekwa n'undi mugabo mugenzi we aho umugabo we yaraye mu ndaya ariko hari ibimenyetso byajyaga binyereka yuko nta gahunda afite y'urugo kuko akenshi yajyaga arara hanze aba yanyweye agasinda rimwe na rimwe akananirwa gutaha ubwo akarara iyo ngiyo mu gasozi ntazi yasinduka nkabona araje
nkamwakira. Mubanye igihe kingana iki? Ni imyaka 10. Ku ruhande rwawe umusanze ari kundaye ndatinge ubwanje nimba atazi guha umugabo we keya nkaba namuhaye keya nkamutwara natuze. Niba ngombwa tujye tunamusangira. Ibura byakira ute ku ruhande rwawe? Oya niba mushaka kandi akabazi kumuha keya nibagomane nta kibazo ngiye mfite. Ntago mushaka nanjye. Kuko iyo umuntu atagushaka nawe niwo mushaka. Icyo nshaka ni divorce. Kandi ikizibiti nakibonye. Na hamwisangiye namufashe naje ndakinguza indaya irambwira ati umugabo wawe arahari ariko arabanza nyishyure hari amafaranga yasigayemo arakingura aramunyereka nsanga niwe amafaranga bari bavuganye nangahe bavuganye 10,000 ngo bajya kuryama muha 5 ibindi bitanamubwira ko babimuha mu gitondo ugateye intambwe akakubwira ati ibyabaye byose byabaye ariko twabanye nkukunda twakabaye turera abana ntiwamubabarira nge niyo twa dufitanye abana 10 ubu byarangiye nta gahunda afitanye nawe ntayo rwose imbabazi ntazo nkeneye nakomezanye n'izo ndaya n'izo yandutishije mufitanye abana bangahe babiri ibi bihiri hesomo abandi bagabo nabo nyine bibaho isomo kuko babibonye mugenzi wabo afashwe bamenye yuko iminsi y'igisambo bibaze nabo bizabasohoreraho nibagera iminsi yabo n'ubusanzwe mutuye muri uyu mudugudu n'akagari ni kamwe oya dutuye muri Nyakabanda utuye mu Nyakabanda aya makuru waje kuyamenya gute ko uyu mugabo aryamye muri uru rugo ni umuntu waje kuhanyereka aho yaraye bari kumwe n'injoro kuko niyo ndaya yasanze mu kazi bari kumwe amubwira yuko amufitiye 5 baramanukana rero niko kuza kuryama uwo muntu reba bari kumwe basangiraga inzoga niwe nabajije mu gitondo niko watashye wenyine ndambwira ati aho yaraye arambwira ati ndamugana igendo ujye kuhanyereka aza arahanyereka niko kuza hano urakoze cyane ubuyobozi bwaha muri aka gace bwagufashije bwamfashije bampaye urupapuro ngiye kurujyana mu kagari nimva mu kagari ngiye kuririmba niyo twizera Sostene umukuru w'isibo muri aka gace avuga ko yatabajwe n'umugore w'uyu mugabo Kabanda wasanzwe ku ndaya ngo Kabanda akaba yamubwiye ko icyatumye aza kuri iyi ndaya ngo yaje gucumbika ngo bitewe n'uko yageze iwe umugore akamuheza inyuma y'urugi uko mubibonye namwe niko byagenze kuko yari kuri iyi ndaya yitwa Benita hagwa ari ibintu by'ibanga kuko byarariho ariko akavuga yuko ngo yacumbiye mucumbikiye ngo yacumbitse ntago ngo oya mucumbikiye ntago ari kunda ya ngo yagezewe ngo wabanze kumukingura araza baramucumbikira igikuru twari turimo rero igikuru twe dushimira Imana nuko ntangarame zahaguye hani nta numurambo uri hano cyo nicyo dushimira Imana yo mwijuru ikibazo cy'ubwiyongere bw'indaya muri iyi karitsiye gihagaze gute bwo nimba zirimo guteza umutekano muke kugeza ubwo bageze ku rwego rwo gutwara abagabo hagiye gukorwa iki murasaba iki ubuyobozi bwo hejuru mu byukuri ntabwo ibyo ngiye byari bisanzwe ntandaya nyinshi tugira ngo wenda ngo zibe zateza umutekano muke muri aka gace nubu byari bibaye ariko ubundi ntandaya ziba hano nyinshi zatuma umutekano ubura indaya ntazo urebye na naya mazu reba naye bapangayi bafite abagore n'abagabo ntandaya nyinshi zihari nubu bibaye muri aka gace nta kibazo cy'umutekano w'indaya uhari abaturage bari bahuruye buzuye muri kano gace kahawe izina rya Bosnia wabonaga ibintu byafashe indi ntera ndende ari nacyo bamwe mu bagore bavuga ko indaya zibajujubije muri kano gace ka Bosnia ngo dore ko indaya zikirwa mu majwi kuba zisiga abagabo b'abandi imiti ubundi zikaba mamana by'imiti nabyo nzi urumva ariko biterwa nda n'uko urugo rwawe rwubatse hari igihe koko umugabo wawe yenda utamufata neza yagukenera ntakubone ntumenye inshingano ushinzwe nk'umudamu njye niko mbitekereza nako mbyumva abavuga ko indaya zifite imiti zisiga abagabo barabeshya ngo barabigira ariko ngo iyo miti irahari ariko njye ntayo nzi ibi ngibi mbibahaye irihe somo isomo nyine irihe somo abagabo abagore bubatse abagore bubatse rero isomo rigiye kudusigira ni ugufata abagabo bacu neza ntibaducike kuko byarakomeye indaya zabamaze pe ahangaha zirabajyana amanywa nijoro
nta kuryama nabo humekera eh reba nkuye aje saa 12 nibwo yamukomangiye ibaza na saa 12 kugeza muri aya masaha turi mu bugobo umugabo akiri mu nzu akimubwira ati ndana kuyamye sinanagushaka sinanagukunda ahubwe ndaya turabana ibyo byose urumva byakomerekeje umugore n'amavu n'ubu nawe ashaka gatanya kuko bivuga ko umugore yivugira ko n'ubundi mu buriri we n'umugabo umugabo yamugeze ngo byanga umuti babara usize wakibura niba bawo umusiga ariko urumva niba yariwe akibura urumva atari umuti kandi yajya hanze mu ndaya bikemera ikademara eh nge ninjiriye mu nzu twasanzemo pridase ni nkari zirimo urumva bari bakoze akazi Eh. Pridance sari nkazingahe. Nako navaza umubare ndare. Niko. Reka niko zimeze. Gute. Akuno ese ko nta mugabo ajya guhamagara barizana. Numva nizo ndazi bazirengana n'ese kabagabo bizana. Ubu yavuye hano ajya kumushaka muri karabaye cyangwa umugabo yizanye. Yes. Yizanye nyine twebwe icyo dukuye gukora nk'ababyeyi. Urumva ko indazi gwisha ngo zibafata neza. Natwe tugomba gushishoza tukabafata neza naho nizo ndazi bazirenga tugomba nyine gukora aho bwabaga tukabwira Imana ikatwubakira nese ko indaya mbona zimeze nabi uyu mugabo yirinze kugira icyo dutangariza sohoka ashaka kurwana ashyira amajwi ajuru ashaka kumena kamera ariko ubuyobozi buratabara uyu mugabo ahita akura make karenge ariruka oya twakoze rakoze ubwo twakoraga iyi nkuru umugore w'uyu mugabo yaramaze guhabwa raporo agiye kwiyambaza inzego ziri mu rwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse n'inzego bwite za leta ngo kugira ngo abe yabasha guhabwa gatanya Ikibazo cy'abagabo usanga hanini bararurwa n'indaya ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru akibazwa impamvu abagabo bashobora kororomera mu ndaya mu gihe baba bafite ingo zubatse bikakuyobera mu gihe bamwe mu baturage bo bavuga ko ahanini ngo abakora uyu mwuga w'uburaya baba bafite imiti basiga abagabo bakabatwara BTM TV mu kagari ka Kivugiza mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi